Meze nabi, menya ndwaye. Agakanzu kongeye kugufata. Mperutse guhura n'umukobwa twahuje ikigo gihugu kamwe, bakoze imibonano mpuzamabitsina itagupima sida. Mwebwe sinangana nawe. Rwose ku gifu cyawe hari akantu gato kavuze. Arandishe. Girira vuba muganga we. Bugiye kuva mu bugingo bw'iyi busitani urenze muri South Africa. Yo Simba. Yo. Ngo bimeze bite ariko ko mbabona ni agateke? Yore Gigi. Ubwo nurwaye agakanzu Simba? Wapi. Oya, ni ka gakanzu, niyo ndwara tuzi muri iyi karitsiye ugira. Mfite indwara ya danger, miriye nabi, ni igikatu. Weho ntabwo tujya dupfa kukwizera. Uri kujya hese ngo ngutsindagize? Nubwo nanjye nemereye neza. Dispanseri, tworoherane. Tworoherane? Eh. Hariya ko nabonye batavura neza Simba, tujye mu kwihangana nanjye dore ko ariho naringiye. Kwihangana? Eh. Bamvura? Barakuvura neza fresh ugataha ukize. Tugereyo, tugereyo. Umva, tugereyo. tugende ngutsindagize. Tsindagiza rwose. Dr. Mirax, kundi z'abarwayi barumbye Imana. Sha twarumbije, ndetse izina ryayo twarumbije, ariko ibyo tubyihoreye, sibyo? Icya mbere, sibyo, urabona ko turi bashya muri karitsiye, tugiye kugenda tujye kurobara akazi, sibyo? Noneho baza bakwita ndetse ubundi Dr. Njuga. Ibyo bakayita nde? Ibyo bajya kwa profesa, noneho profesa, noneho tugiye kugenda, sibyo? Umukobwa aramuka aje hano kwivuza, urumva akakubwira ko arwaye igifu, ibiki n'ibiki, ujye umworohereza, kuko ni byiza gukora abakobwa gusa, uza avura abahungu, sibyo? Noneho niba kugira ngo abahungu nibaza akakubwira ngo byari byango ngo barwaye mu nda, byari byose bifata Namara. Formule ni imwe narayizi, urumva, ni carbone, nitrogène na oxygène, bagashyiramo amakara makeya, urumva, ubundi bagateka kuri gaz, sibyo? Sawa. Ni ibyo ngibyo. Iyo fome sijya mu mutwe. Wayifashe? Cyane. Sawa, tugende dukore akazi. Umva, ndabizi mfite icyizere, abarwayi baraza aho abarwayi baraje. Mwiriwe mugabo. Mwadufasha? Mwadufashije, turarwaye mbwa. Ese ufite Turarwaye. ikibazo bwo muri kwifata aho ngaho wakusiramu? Turarwaye, oya, mfite ibibazo, mfite ibibazo, turarwaye. Barushwimo. Oya, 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 turarwaye. Wowe se urwaye iki? Eh. Ubu ufashe wowe ndaje gato, hanyuma se umukobwa wawe wakwita? Banyita Gigi. Ikihe kibazo se? Umva, mfite ikibazo rwose, mba sinyibasha kurya muri iyi minsi byarananiye. Ese umuntu warawupfundikiye? Mfite ibibazo rwose mu nda, banza ariko ari igifu. Ese umuntu warawupfundikiye nyine? Mana yanjye, ndakubwira ko kurya byananiye, ngo umunwa nawe upfundikiye. Ahubwo wowe mfasha unsuzume kuko ibiryo birimo birancika. Urwaye iki? Sinyirya. Urwaye iki? Mbanza ari ibifu, mbanza batiri ifite ikibazo y'igifu. Uretse gato ndaje, ndumva ngaha. Girira vuba muganga rwose, ubu tuvugana nshaka gutangira kurya. Iki kibazo cyekeje kuba warashidika ko agakorwa igifu, kandi bagimo formule kwibwamo oxygène yonyine. Arwaye igifu. Genda ufate nitrogène uvangemo carbone na gaz n'amakara. Usanga igifu se. Wayifashe mu mutwe niba yibiki? Sawa. Umuvure vamo. Sawa. Muganga, ufite ikibazo, afite ikibazo. Ikibazo tujya gikemura. Eh. Gasoni bimeze. Suzuma, suzuma. Byakuri bimeze. Mfite ikibazo. Ikihe kibazo? Mperutse guhura n'umukobwa. Mwarahuye gutya. Twarahuye, ankoraho, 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 ankoraho. Yagukozeho. Eh, ankozeho mugabo. Buretse. Yankozeho. Mwahuje iki? Eh, twahuje intoki gutya mu gati kamwe. Niba mwarahuje intoki mwakoze imibonano mpuzamabitsina itagupima sida. Oya, oya. Urareba Urareba ko ko banza n'igipimo. Ikibazo dufite twebwe ni iki: badukoreye agakingirizo kuba wakoresha, ariko si bigeze badukorera agakingirizo washyira ku mubiri hose. Umubiri Urumva wose. ni ikibazo, njye mfite ikibazo, umukobwa Iyo ni sida urwaye. twarahuye. Niba mwarahuye mwarahuje intoki ndagupima sida. Ubwo se ndakoresha iki? Urakoresha iki? Agakingirizo k'isura kabaho, kaba agakingirizo kamwe, ndagupima sida kuko Ibyo byose, ibyo byose. Byose ni ibyo kukwandikira. Nzabikura he? Gabaga. Ni muri farumasi. Farumasi. Ko n'abaganga urayimenya, twarize twaraminyuje. Yesu Mana yanjye, muganga we, andika ibyo bintu nyandikira vuba. Uzi ko nimugoroba iwacu baraye batetse inyama, ariko kubera kurya byarananiye muri iyi minsi, ngo ngaho ibifu, ngo ngaho mu nda, ntaziriye. Ngirira vuba wenda. Iki se? Ni igifu warya? Ni igifu, simeruka kurya, kurya byarananiye. Uzi ko ngiye kwigira nka Ndimbati neza? Ahubwo kunywa birimo? Kunywa byo ni nk'ihame. Kamubaza none se ku gifu cyawe hari akantu gato kavuye cya? Umva, mbanza batiri itagicaginga neza ngo icomeke igire ute, batiri y'igifu nyine niyo ndi kuvuga. Ubwo icyuma cya horomone cyarazimye? Nicyo simba mbizi, muganga, wasanga bitumbaza. Ibyo biri kumvikana. Ubwo rero kwandika imiti, sibyo? Ni ku munsi ni oxygène, carbone, nitrogène, ukavaho amakara makeya, sibyo? Amakara? Ibibazo ugateka kuri gaze ukabona. Mana, umunyumvire, iwacu ko dutekesha inkwi, ubwo izo gaze n'amakara, ariko ntacyo, ndajya ku baturanyi mbatire, ariko uyu munsi ngomba kurara ndiye. Ubwo horomone, urumva? Ngirira vuba, muganga we. Akenda kubura hano rero nta miti tugira, urumva? Bajya hano kuri dispensaire bareba ni yose. Cyangwa muri farumasi. Uzaza unywa 20 ku munsi. Njye? Urumva ushaka gukira? Oya, oya we, kurya byo nicake njye mu 100. Urakoze, urakoze muga, reka ngende. Utaha uzaragaruke. Sawa, uzaza utarwaye ibyo ngibyo bindi wumva, ibyo ngibyo byo Sawa. gusiza. Sawa. Sawa. Ndabona uriya muganga nawe, ndabona utangiye kubimenya ya. Asetinze neza. Nasetinze neza. 14. Yego. Ya, ni byiza. So, noneho ikintu ugiye gukora nyuma yo kubona utangiye kumenya ibintu byo gukora, ugiye kohereza mu bitaro gukoramo stage, sibyo? Certificat nayikoreye. Ah, nuva muri stage nibwo nzaguha certificat. Nishimye. Waba utangiye, uri umuhanga, narabibonye. Noneho ngiye kukohereza ni ibitaro byitwa Dufatanye. Dufatanye? Yego. Biherereye he? Dufatanye herereye hariya ku Kacyiru, uramanuka agahanda gatoya, ndakurangira, ndaguha dogiteri wabo muvugane. Kacyiru? Yego. Yego. Ariko witonde, ubu ngubu haje abaganga ntazi ukuntu bameze, usanga bateka imitwe gutya na gutya, aho kuvura abarwayi bakabica. Twebwe turi abaganga babiherewe impamyabumenyi, sibyo, n'ubushobozi. Ubwo ugezeyo ukagira ikibazo, contact yanjye urayifite, waza kumbwira, so tukabikemura, sibyo? Nta kibazo. Sawa sawa, ihute. Uriya muti wamuhaye buriya ntabwo uzamwica mwana? Dr. Relax, uriya muti wamuhaye ubwo numvise ari neza, azahita akira. Buramutse apfuye se ubwo ngubu? Ntabwo yapfa, niyo yapfa byavuga ko yishwe n'iriya ndwara. Dore agafaranga gatangiye kuzabona. Si bishishura. Si yanjye nyine, akambwira komeza, komeza uyigishe, komeza uyigishe. Chloric acid. Chloric acid katugise mu magambo. Kuriya ni acid itwika ibyuma. Oya, nta kibazo nayo. Dushwanyaguza ibifu. Nta kibazo, iyo ntawe nzayirinde. Injira, injira sha. Ah, hello doctors. Umeze ute se? Meze neza. Urarwaye se? Njye ntabwo arwaye, ahubwo hari dogiteri wamushyize aha ngaha. Iyi nitwa iki gifu? Acid ishwanyaguza igifu. Igifu? Iki kibazo. Calcium, hari n'iyindi calcium. Ese ibi bintu, muhuguke tuganire. Iki kibazo. Umva, ubundi bakwita dogiteri? Relax, ni Dr. Njuga. Nanjye nitwa dogiteri Simeka, noherejwe na dogiteri Champagne. Muramuzi se? Muzi. Niwe unyohereje aha ngaha ngo nze makorere stage. Uvuze? Oya, umva rero, nanjye ushatse dufashe iki kintu n'iki gihe. Okay, ndagira ngo mbabaze, ese mpugure nyine nsobanukirwe, formule y'amazi warekuye? Muri amazi. Ubwirwa. Ushaka mubimbwire. Formule y'amazi rero burya iboneka iyo wanyweye amazi icyaga kigashira, sibyo? Ibi ni byo wapuritse aha ngaha ubu. Formule y'amazi iyo unyweye icyaka kigashira bari. Noneho chlorine yabo ari chlorine yabo. Chlorium uteranyije calcium, ibi ni ibiti ushobora kwitwaza kuvura igifu. Igifu kigakira? Ese ko wumva ahubwo cyagitwika? Ntabwo yitwika. Urumva se ari amagazi mwavangaga gusa? Kuko n'indi gaze ihura n'indi gaze twaguhaye. Sha, biragaragara ko mufite ubuntu bw'ubutekamutwe ahubwo. Utangiye kwisubiramo se ho. Donki, ntabwo njya kuvugana nawe ndifashe, hamagara umukuriye. Ese Muri stage zarasha abantu babandi batuma ikigo gisubira ko barasha. Alo champagne. Ko niyo mu hagiri. Dr. Nsanga kuri rya vuriro wanyohereje gukora stage, abadogiteri bari kumbwira foromiye nkumva nta na hamwe nigeze nziga, mbese sinzi. Banguka banguka. Byari ngombwa guhamagara. Ese ni ngombwa kugira ngo kubiganira ngo reka muri twisi. Okay, mutegereze araje nyine. Australia se wowe wize nawe ari isuku naze sha Australia none uranyeganyega. Wamabwira zina mnahawa makuru. Araje sha dogiteri, nababwira araje Dr. Champagne. Injira injira. Dr. Champagne. Injira. Magina zina mnahawa. Bonjour, bonjour. Eh? Bonjour docteur. Oui, bonjour. Dukoresha ikirimi kimwe hano mu bitaro. Yeah, okay. Koresha Ikinyarwanda. Mwaramutse neza. Ameze neza cyane. Uyu ni umusitageri wanjye n'igihe wamwohereje hafi yarampamagaye habaye ikibazo kimwe. Eh? Yaje atubaza ibibazo bitumvikana, ntabwo guhamagara. Yababajije ibibazo. Nababajije foromire y'amazi ibintu bankoreye, ati ngo foromire y'amazi ngo iboneka uko umuntu yanyweye agashira inyota. Okay, tetwa tetwa tetwa. Avuze ngo muture. Noneho ndagira mbabazi ko mbona Ubu ni umusatsi w'abanyabindi n'ibyo bavuze. Abaki Ni imiti tuba twarakuye muri stage. Wari umuganga se cyangwa Umuganga. umukiriya? Ndi umuganga kabisa. Ni mwe mukora aha ngaha? W'igihe? Ni ukuvuga ngo tugiye muri Australia. Australia ni? Australia urenze muri South Africa. South Africa. South Africa. Amazi. Muri Afurika se? Ni ikibazo cyane. Ni mwe mwica abarwayi bo kubavu. Kubera ko twamwishyuze. Wowe se wigiye hehe? Yewe se doctor. Imisatsi. Musa ntabwo nitwa Musatsi ariko doctor. Jewe Witwa nde? Jewe nitwa Dr. Aminats. Aminats. Wigiye hehe doctor? Jewe nize muri Australia, urumva niga muri bata ya karindwi, sibyo? Nigishwe na Dangote Mukombozi. Yanditse igitabo. Igitabo Nkundamahoro. Yanditse Nkundamahoro. Ko muri guhuzagurika. Wigiye mu gitabo cya Nkundamahoro wiga medecine? Nize medecine. Nkundamahoro urayizi? Nkundamahoro si igitabo njye kureba hariya mu isomero urebe ko bitari. Nkundamahoro. Irihe somero? Jya gushaka igitabo cya Dangote. Ese igitabo wanditse cya medecine? Ceceka gatoya. Bahamagare kuri polisi rwose ntabwo bishoboka. Polisi. Polisi. Ingabo z'u Mwe murimo make. Ni kuri polisi? Ni kuri polisi muvugana. Ni docteur. Noneho muhuye n'ikibazo gikomeye cyane, mfasha abaganga b'abatekamutwe. Mwaza mukabatwara. Abo dogiteri b'abatekamutwe mwabafashe? Aha. Okay. Ejo bundi babeshya abana babahereza za suruduwiri mu ducupa, muri twa ducupa twabo bababeshya. Babahereza za suruduwiri babeshya ngo ni imiti y'inzoka yanyije irabahitana. Njya kwita neza panda gara aka kanya. Okay. Sawa. Muze mubatware abangaba nibo bica abana bo kubavura. Sawa. Dufatira imiti yacu yose dufite twabuze tugiye kwihera. Reka polisi zibatware Iyo ni ruswa. Irembo TV.